Nongeye kugusuhuza wowe ukurikirana Ibyishimo by'Umuryango TV, ni cya kiganiro n'ubundi tuba dushaka ko umuryango wishima hagati y'umugore n'umugabo, tuba dushaka yuko nta makimbirane aba hagati y'umugore n'umugabo, tuba dukeneye ibyishimo hagati y'umugore n'umugabo. Ibyishimo hagati y'umugore n'umugabo rero nta handi byaturuka, ahantu hambere bituruka ni umunezero wo mu buriri. Umunezero wo mu buriri rero nta kundi wawubona uretse gukorera neza uwo mwashakanye imibonano mpuzabitsina, ukamurongora akishima, akanyurwa, akanezerwa, akumva araryohewe, akishimira igikorwa arimo. Nta yindi ngingo rero ngiye kukugezaho, ngiye kukugezaho ingingo ni gute warongora umugore wawe ukamunyaza akanyara neza neza, akanyara bikakugaragarira, ariko pana kukunyarira by'inkari, kukunyarira by'amazi, kuzana amazi. Ngiye kukwigisha ni ubuhe buryo wakoresha kugira ngo umugore wawe umurongore neza akunyarire. Nta kindi rero usabwa wowe ukomeje kunkurikirana, nta kindi usabwa uretse gukanda subscribe. Kanda subscribe wowe aho uri hose ukomeje kudukurikirana gatanu ku kandi, umunsi ku wundi, aho waba uherereye hose, abe hanze y'igihugu, imbere y'igihugu, ku mugabane w'Uburayi, hanze y'umugabane w'Uburayi, ku mugabane w'Afurika, abo mu karere ka gatanu, aba diaspora mwese turabakurikiye, turabakunda aho muherereye hose. Turabizi ko mudukunda, turabizi ko mudukurikirana gatanu ku kandi. Twatangiye rero, ni gute warongora umugore wawe ukamunyaza akakunyarira bya nyabyo? Ni gute wamunyaza bya nyabyo akaryoherwa nawe ukaryoherwa? Rero nta bundi buryo ukoresha uretse banza utegure umugore wawe, banza umukarise, umukarese, umukorere karese zose zishoboka. Nakwigishije uburyo ki wakarisa umugore wawe akinjira muri mudu y'igikorwa, ukabanza ukamutegura bya nyabyo. Warangiza wamaze kumutegura, injizamo inkoresho yawe cyangwa se imboro yawe, yinjize mu gitsina cy'umugore wawe. Numara kuyinjizamo utangire usunika, usunika, usunika gahoro, sunika gahoro, nibiba ngombwa usunike, ukuremo ushyire hanze, wongere usunike gahoro, gake gake. Nugeze aho ngaho ufate imboro yawe uyisohore mu gitsina cy'umugore, uyisohore mu gituba cy'umugore wawe. Numara kuyisohoramo uyifate ujye uyikoza kuri rugongo y'umugore wawe cyangwa se ku mishino y'umugore wawe, uyisohoreho mo gake gake, gake gake, ujye ushyiramo, ukubiteho, ukungute, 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 ndumva uzi icyo ari cyo, uyizunguzeho, uyishime, uyishimashimisheho ku mishino, iburyo, ibumoso, amajyepfo, amajyaruguru. Nurangiza wongere uyisubizemo, usunike gake gake, gake gake, gake gake. Nurangiza gusunikamo gake gake, ujye ufata nanone ugende ushyiramo gake gake gake, ujye ufata ucenge gake, wongere uzamure ushyire iburyo, ibumoso, amajyepfo, amajyaruguru. usa nk'uwayisohoyemo ariko utayisohoyemo neza, wongere usunike ucumeyo, usunike gake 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 gake, ariko ugenda ukarisa ukora ku mabere, ukora mu matwi, umurya iminwa, ukurura iminwa, ukurura ururimi, aho hantu nubikora gutyo mbikubwiye, wa mugabo we, wa mugore we, umugabo wawe nagukorera uko mbimubwiye neza, nutanyara uzaze mbikwereke uko bikorwa, cyangwa se uzanshake unshamande. Mbere ya byose rero banza ukande subscribe, banza ukore subscribe, nta kindi kora kuri iyo nzogera, ukore notification kugira ngo video zose tuzajya twaprodinga ujye uzibona umunsi ku wundi, gatanu ku kandi. Ni ibyishimo by'umuryango. Ndimo ndagenda nkubwira ni gute warongora umugore wawe ukamunyaza akanyara neza uko bikwiye. Impamvu nkugejejeho iki kiganiro, nagiye nakira ubutumwa bw'abantu benshi cyane bifuje yuko nabafasha, nkababwira ni gute umugore cyangwa se umugabo yaryohereza uwo bari gukorana imibonano mpuzabitsina biturutse mu byo bita kunyara. Kunyara, nta mugore n'umwe utanyara mu gihe atari mu kaga, atari bya bindi dukunze kumva bavuga hanze. Umugore wese wakarisa ukabona afite amavangingo, uwo wese yanyara. Rero bikore kuriya mbikubwiye, shyiramo gake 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 gake, usunike ukuremo, ukoze ku mishino impande zose, ushimaho, ukirigitisha imboro, umutwe w'imboro, wagazaho gake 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 gake, wongere usubizemo, ucumite impande zose, uhakoza. Wa mugabo we, ntago ari ngombwa ngo urongore umugore wawe wihwashagure, ukoreshe ingufu nyinshi cyane, ukoreshe imbaraga nyinshi cyane. No, ntago ari ngombwa, ntago ari ngombwa. Icya mbere ni ukwitonda ukagenda gake, icya kabiri banza utegure umugore wawe, icya gatatu koresha ubwenge mu mutwe wawe, atekereze neza ibyo agiye gukora. Urakoze cyane wowe wakomeje kunkurikirana, ndagukangurira gukora subscribe, nawe utarayikanda ni ukuri iki nicyo gihe ngo uyikande, kandi no gukora share ukohereza ku bandi. Icyo dukeneye ni ibyishimo by'umuryango, ni umunezero mu ngo za benshi, nta makimbirane twifuza mu ngo za benshi. Ndagukangurira yuko twunga imiryango yagiranye ibibazo, duhuza abifuza kubana, abifuza gushakana. Ciao, urakoze cyane kunkurikira.